Wibwira ko amafaranga ariyo ukeneye cyane mu buzima, ariko uribeshya. Dore ibintu 5 by'ingenzi ukeneye mu buzima kuruta amafaranga. Icya mbere, ubuzima. Ukeneye ubuzima, waba ufite amafaranga waba utayafite. Ubaye udafite amafaranga ufite ubuzima buzima, uba ufite igishoro, uba ufite uburyo bwo kubonamo amafaranga. Gusa ubaye ufite amafaranga nta buzima, ntabwo uba uriho. Kubaho aba ari ikibazo kuri wowe. Ikintu cya mbere mu bintu 5 by'ingenzi ukeneye mu buzima bitari amafaranga ni ubuzima. Ita ku buzima, ugira ubuzima. Niba ufite ubuzima, ni ikintu cy'agaciro kuruta amafaranga. Ikintu cya kabiri, umuryango. Aho dukomoka, aho dukurira, aho twavukiye n'abo dukomokaho ni ahantu hadasanzwe. Umuryango ni imbaraga, ibyishimo, urukundo, amahoro, umunezero, impano. Umuryango ni ikintu kidasanzwe kuri twe. Ukeneye umuryango kuruta amafaranga. Umuryango ubana natwe mu bibi, mu byiza. Umuryango utewe nawe ishema mu gihe icyo ari cyo cyose waba urimo. Ubaye ubabaye, wishimye, wungutse cyangwa wahombye, ukeneye umuryango kuruta amafaranga. Ikintu cya gatatu, niba uri umubyeyi, iyi ngingo irakureba. Ikindi kandi, niba utari n'umubyeyi, ni rwo rugendo, niyo nzira tuganamo. Ejo cyangwa ejo bundi uzagira umuryango. Nyuma y'umuryango ukeneye urubyaro. Niba uri umubyeyi, iyi ngingo irakureba cyane. Niba utari waba umubyeyi, ni rwo rugendo. Ejo cyangwa ejo bundi uzabyara, cyangwa se uzajya kuri uru rwego rwo kuba wabyara. Kuri iyi si abantu benshi babaho mu buryo bugiye butandukanye. Bamwe bahirwa no kubona amafaranga mu buryo bugiye butandukanye, abandi ntibahirwe no kubona amafaranga ntabahire. Bakabaho mu buzima bubi, mu buzima bugoranye, bakabaho bitoroshye byose, ariko bakabaho. Nta na hamwe, nta na rimwe kuri iyi si amafaranga azigera agura urubyaro. Ugure nk'umwana bamuguhe abo uwawe, cyangwa se ugure kubyara abana runaka. Ntabwo bibaho, ni amahirwe n'imigisha y'Imana. Urubyaro ni ikintu gikomeye cyane nyuma y'umuryango. Nawe ubwawe uba ugiye kubaka undi muryango ku ruhande nyuma ya wa muryango wakuriyemo. Urubyaro ni ikintu cyo kwitabwaho. Umubyeyi, ita ku rubyaro rwawe. Gumana urubyaro, uhorane umugisha. Ikintu cya kane cy'ingenzi ukeneye mu buzima kuruta amafaranga ni inshuti. Inshuti nziza ikurutira umuvandimwe. Inshuti nziza murabana mu bihombo, mu nyungu, mu byago, mu byiza, mu birori, mu makuba, mu ntambara, mu byishimo ndetse no mu mahoro. Inshuti ni ikintu cyiza utagomba gutakaza. Waba ufite amafaranga, waba utayafite, mu gihe ufite inshuti ubaho ubuzima bwiza, unyuzwe, wishimye, nta kibazo ufite. Inshuti iragufasha mu kababaro kawe, mu byishimo byawe, mu bihe byose waba urimo. Ukeneye kugira inshuti. Inshuti zawe n'izo usanzwe ufite ugomba kuzitaho ukazigumana. Ntabwo amafaranga agomba gusimbura inshuti, habe na rimwe, habe na gato.
nta na rimwe ugomba kubikora. Inshuti ni byose, inshuti ni amafaranga, inshuti ni ibyishimo, inshuti ni imbaraga, inshuti ni urukundo, inshuti ni amahoro, inshuti ni ugusabana, inshuti ni ikintu gikomeye kuri iyi si utagomba kubura. Ntabwo ukeneye amafaranga cyane kuruta ibi bintu bine maze kukubwira. Icya mbere, ubuzima. Icya kabiri, umuryango. Icya gatatu, urubyaro. Icya kane, inshuti. Icya gatanu, ibyishimo. Ukeneye kwishima mu bibi no mu byiza. Kuri iyi si iriho abantu bahagije benshi, amamiliyoni n'amamiliyoni batuye kuri iyi si. Muri iyo ngano y'abo bantu bose batuye iyi si, hari abantu bagera muri miliyoni, hafi biliyoni, bigora kwishima, babuze ibyishimo, babuze aho bahera bishima. Wowe turi kumwe mu kiganiro Itara ry'Ubumenyi, nubona amahirwe yo kwishima, jya uyakirana umutima wawe wose, wishime muri ako kanya ubonye. Buri kanya kose ubonyemo amahirwe yo kwishima, jya wishima. Abarwayi barembeye kwa muganga, babuze n'icyo guseka, babuze n'icyo kwishimira na kimwe. Hari abari mu murongo w'ubukene bukabije, aho guseka ari inenge, ari ikibazo. Igihe icyo ari cyo cyose ubonye cyo gusekamo, cyo kwishima, ishimira ubuzima. Wakoze kubana nanjye, ndi Intore Silent Fire Teomai na Billion African Black Dreamer Boy and Joe Speaker Boy alone to make a load of Tokaras Gymnos Pamafiter antagonist. Nitwa Yambi Santi Angel. Hug life for I am alone.